nibyo amwe mu makuru akomeye cyane ndetse akaba ari amakuru akomeje kugenda avugwa nkuko twakwemereye ko tugomba kukugezaho amakuru amakuru akomeye cyane rero tugiye kwinjira ku kinyamakuru gidasanzwe ndetse gikomeje gukurikirana umwuka mu buri hagati y'igihugu cy'Ubushinwa ndetse na leta ya Taiwan hani ikingiki ni mu bihugu rwo bibiri bikomeje kugenda nabyo bikindagurana ku buryo bukomeye cyane dore ko leta zunze ubumwe za Amerika zikomeje kugaragaza urundi ruhare ku rundi ruhande iki gihugu gishaka kwereka isi yose ko ari cyo kiyoboye ibi byose ni ibintu tugiye kugenda tugaruka inshuro eshanu ku zindi ikinyamakuru Al Jazeera tukubwira uburyo cyaje kubyandikaho aho ubu ngubu Taiwan igiye guterwa byimbitse bya nyabyo n'igihugu cy'Ubushinwa nk'uko tubikesha ikinyamakuru Al Jazeera gikomeje kubikurikirana hafi ndetse aho urugamba rukomeje kwambikana nkuko twabikwemereye twebwe tugomba kukugezaho amakuru yizewe kandi aba akiba ko kanya musabe gukanda subscribe ni kuri buto y'umutuku byiza iyo ukoze kukazogera kuko notification cyangwa samenyesha byacu bikomeza kugenda bikugiraho igihe nkwa ikaze irambuye ku mwanya w'amakuru n'ibigano tugenda tugutegurira wahisemo neza wabashe kukanda subscribe na utarayikanda reka mushishikarize kuyikanda kugira ngo dukomeze kwibanira mu mwanya mugari cyangwa se ku muryango mugari w'amakuru dukomeza kugenda atubagezaho byaje kugaragara rero ko perezida wa leta y'Ubushinwa uwo na wundi ni perezida Xi Jinping ushize na manga no kuba yarwanya leta zunze ubumwe za Amerika zamaze kuba ndetse kwigira akaraha kajya he mu bitero bigiye bitandukanye zikomeje kugenda zigaba ku bihugu bikomeye cyane dore ko iki gihugu ubu ngubu gikomeje kuvugwa cyane mu gihugu cy'u Burusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine aho bivugwa ko noneho cyamaze no kohereza ingabo ngo zijye kurwanya perezida w'igihugu cy'u Burusiya Vladimir Putin nkuko bikomeje kugenda bigaragara rero ntabwo ari aho ngaho imbaraga za leta zunze ubumwe za Amerika ziri gusa dore ko no muri Aziya zikomeje kugenda zihagaragara ni mu gihe rero ubu ngubu igihugu cy'u Bushinwa kubera ibyo Taiwan yabwikanga kubyubahiriza ndetse no kwakira intwaro zidafite icyo zivuze ku Bashinwa ziturutse ku mwanzi wabo wa leta zunze ubumwe za Amerika ibi byose ni imwe mu byababaje perezida Xi Jinping ndetse akaba ari perezida w'igihugu cy'Ubushinwa ukomeje kubabazwa n'ibikorwa ndetse n'ibirwa bya Taiwan mu kugambana gukomeye cyane dore ko ariko barimo baranabyita imwe mu ntara bavuga yuko ari intara yabo ibi byose rero ni bimwe mu byo tuba tugiye kugenda tukugezaho ikinyamakuru Al Jazeera cyavuze yuko uku nkuko gikomeje kuba cyakicara hano u Beijing mu gukurikirana amakuru akomeye cyane rero cyavuze yuko ikigaragara cyo ari uko abasirikare batojwe neza b'igihugu cy'Ubushinwa bamaze gushyirwa ku murongo ingabo ibihumbi 300 bikaba bigiye kwinjira rero muri iki kirwa cya Taiwan ndetse intwaro zose kabuhariwe zikaba zamaze kujya ku murongo ubwo bagiye rero gutera ibirwa bya Taiwan yari imwe mu nkuru zakomeje kugenda zivugwa ndetse ikaba ari inkuru idasanzwe yaje kugenda itangazwa igaragazwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye gusa by'umwihariko ikinyamakuru tubashije kuba twasesengura ndetse tukanakuraho ino nkuru ku buryo bukomeye cyane ni ikinyamakuru Al Jazeera cyagaragarije isi yose rero ko ubu ngubu leta y'Ubushinwa yamaze kwitegura gutera ibirwa bya Taiwan dore ko na Taiwan nayo itoroshye kandi imaze iminsi mikeya yonyine ibonye inkunga idasha ndetse yari imaze iminsi ibonye inkunga idasanzwe ikaba ari inkunga rero bari bamaze guhabwa na leta zunze ubumwe za Amerika imwe mu nkunga rero y'intwaro kabuhariwe zo kwifashisha ku rugamba kugira ngo babashe kuba barwana n'iki gihugu cy'Ubushinwa mu gihe Ubushinwa buvuga yuko iyi ntara bugomba kuyigarurira guhera mu mwaka w'1949 kugera mu mwaka w'1950 nibwo Taiwan yaje kuba yagaragara nk'ibirwa byigumuye cyangwa se bivuye kuri iki gihugu ndetse cy'Ubushinwa ariko Ubushinwa kuko icyo gihe iminsi itari imeze neza cyangwa se ibihe bitari bimeze neza bwavuze ko bugiye kuba bwahatana n'ubwo ingoma zaba ijana bugomba rero kuzigarura icyitwa ibirwa bya Taiwan isaha rero n'umunsi byarageze ubwo perezida Xi Jinping yabaga perezida akongera akabihiga bwa kabiri akavuga yuko uyu ari wo mwanya wo kwigarura ikirwa cya Taiwan nayo rero kubyumva gutyo ntiyigeze ibyakira neza aho bwavuze yuko
igomba kwirwanaho kugira ngo ibashe kuba yaba igihugu gifite ubwigenge, igihugu gifite iterambere ndetse gifite buri kimwe icyo ari cyo cyose. Ibi byiraho byaragaragaye ubwo ibi birwa byaje kugaragaza neza ko bititeguye kuba byava mu mavuta yabyo cyangwa se ngo bijye kuba byaba agace k'igihugu cy'Ubushinwa. Ubushinwa rero nabwo buvuga yuko bugomba kubyigarurira. Ibirwa bya Taiwan rero ubu ngubu biri mu maboko akomeye cyane ndetse iyo kuba bishaka kuba byabona ubwigenge. Gusa nyuma yaho gatoya byaje kugaragara neza ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zinjiraga muri Aziya kuganira ku gihugu cy'Ubushinwa no gushaka kuzambya umutekano w'ikirwa cya Taiwan ko Amerika itazigera ibyemera habe na gatoya. Ibyaje gusesengurwa birakurikiranwa ndetse birebwaho impande zose zibirebaho basanga ngo ni ugushaka kwikubira kw'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko bigaragara kuri paji z'ibinyamakuru biba bigiye bitandukanye bikomeje gukurikirana hafi ibya imirwano ikomeje kugenda ivugwa impande n'impande zigiye zitandukanye. Leta ndetse ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagaragaje ko ihaye Taiwan intwaro zo kwirwanaho kugira ngo yabashe kuba byagaragara neza ko Ubushinwa bugomba gucisha makeya no gutwara ibintu gakeya kugira ngo byerekane ko ikirwa cya Taiwan kigomba kubona ubwigenge. Ibi byose byaje kuba mu gihe ingabo rero z'Ubushinwa abagenzura rero ndetse ibyo abasirikare b'igihugu cy'u Rusiya batakaje muri iyi ntambara ari nako ndetse bamwenyura abasirikare b'igihugu cya Ukraine. Hari rero ibifaru bibiri by'igihugu cy'u Burusiya byatawe ndetse ibendera ry'igihugu cya Ukraine ryamaze kuzamurwa kuri kimwe muri byo. Rero abasirikare barahasohotse akaba ari abasirikare rero b'igihugu cy'u Burusiya mu gihe abasirikare b'igihugu cya Ukraine bishimira intsinzi hano muri Izyumu mu gihe rero bagerageza gukoresha ibifaru kimwe rero ndetse mu gukura ikindi ndetse mu muferege nk'uko bikomeje kugenda bigaragara mu mugi rero nyirizina. Ikindi gifaru cyatawe kiri hagati rero mu muhanda ndetse nk'ikirango cyo gutsindwa kw'ingabo z'igihugu cy'u Burusiya. Umugabo rero ndetse umugabo ukomeye cyane Perezida Vladimir Putin ndetse akomeje kuvuga yuko rero ibi ngibi birimo biraba bishobora kuba bizarangira. Ndetse Larissa avuga ko ndetse bahavuye mu ntangiro rero y'intambara kandi ko bishimiye kuba bahagurutse mu gihugu rero ndetse muri uno mugi wa Izyumu nk'uko bigaragara. Ndetse Uburusiya bukaba burimo burashinza Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukomeza gufasha igihugu cya Ukraine mu kwirukankana ingabo zabo ku buryo bwihuse cyane, ariko ibintu biragoye kuko urugo rwe ndetse rurimo ravuga ndetse n'umugabo bita Larissa uvuga yuko urugo rwe ruri rwagati muri uyu mugi ndetse rwangiritse cyane rwangizwa n'ibisasu bikomeye cyane. Nyuma yo kuganirana ndetse n'ikinyamakuru cya Al Jazeera bagiye rero ndetse n'amaguru ngo babane n'inshuti zabo ku buryo bukomeye cyane, dore ko ingabo z'igihugu cy'u Rusiya zari zarakamejeje mu mugi wa Izyumu hakaba rero ari mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bw'igihugu cya Ukraine.